reka twongere tubasuhuze kuri uno munsi wa none. Tunashima kongera kugirana ibiganiro muri kano kanya. Uno munsi twifuje kugira ngo tugire indi topic nshyashya, ariko topic turi bukore kuri uno munsi wa none nubwo twigeze kuyikoraho, ariko turifuza kuyidevelopa kugira ngo yaguke irusheho gusobanuka. Turavuga kuri topic ivuga ku bintu bijyanye kugira inzara n'inyota. Inzara n'inyota by'ubwami bw'Imana. Yesu aragira ati nimuze abarushye n'abaremerewe muze mbaruhura, kandi hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko ari bo bazahazwa. Mu by'ukuri turi muri uno mubiri, abantu dufite inzara n'inyota zitandukanye. Abari abakene bafite ubukene bwinshi, bafite inzara n'inyota by'ibibatunga, byo kurya, ibyo kunywa, ubwo buzima bwa buri munsi dusabwa muri uno mubiri wa none, muri uno mubiri twambaye tukiri mu isi. Kuvuga ngo hari abarenze urwo rwego rwo gushaka ibyo kurya n'ibyo kunywa batakibishaka babifite, nk'abantu bari hano i Buraya, mu buryo systeme y'ibi bihugu yubakitse mu buryo bwa development. Ikintu cyitwa ibyo kurya n'ibyo kunywa, icyo kintu barakirenza abatuye mu bihugu by'Uburayi na Amerika na Australia. Nta kubaho kuburara, nta kubaho kubwirirwa. Ariko muri Afrika ni umugabane ukennye, no mu bihugu bimwe bya Aziya cyangwa se na Amerika y'Epfo, hariho abantu baburara bakabwirirwa. Abo bantu rero nta kindi cyifuzo baba bafite. Inzara afite n'inyota afite niyo kubona ibimutunga mu buryo bw'umubiri. Nicyo cyifuzo cye, kandi abagira ati cyama Imana ikazankura muri bino bihe nkava mu bukene. Ubukene ni iki? Ubukene ni ukubaho ubuzima butuma udashobora kubona ibyo kurya n'ibyo kunywa bya buri munsi, n'ibyo kwambara, ndetse na adresse yaho urara. Ugahora uhangayitse umutima. Rero aho ngaho biragoye yuko wakumva ufite ubusabane n'Imana cyane, kuko umutima uba ufite amaganya y'ibyo kurya n'ibyo kunywa. Icyo usaba Imana toujours ni ibyo kurya n'ibyo kunywa, nicyo kwambara n'imibereho y'abandi. Hari abarenze urwo rwego rw'iyo nzara n'inyota y'ibyo kurya n'ibyo kunywa n'ibyo kwambara, bo bari mu yindi nzara n'inyota twakwita irari ry'iby'isi. Abafite inzara n'inyota y'ibyo kamere zabo zirarikiye, inzara n'inyota by'abagore, inzara n'inyota y'amafaranga, inzara n'inyota y'icyubahiro, inzara n'inyota y'ubwibone, inzara n'inyota. Buri muntu wese muri kamere ye agira inzara n'inyota itandukanye. Muri kamere akagira igitegeka, ikiza imbere y'ibindi byose, ikimuhangayikishije, ikimuraza ku ijoro, ikimubuza amahoro, icyo atekereza ijoro n'amanywa amasaha 24, umwaka ugashira undi ukaza avuga ati ndashaka kugera kuri ibi n'ibi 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 n'ibi. Umushomeri inzara n'inyota bafite niyo kubona akazi. Umunyeshuri inzara n'inyota niyo kurangiza amashuri akabona diplome. Abakobwa mugira inzara n'inyota zo kugira ngo muzaronke abagabo, kandi abagabo beza mukanahitamo n'amashusho nuko baba bateye, nuko baba bifashe, nuko baba n'imitungo baba bafite. Ingumba igira inzara n'inyota byo kuzabona urubyaro, umwana, ngo nawe muri societe abona umwana. Umukobwa ugejeje muri 35-40, murumva abagezaho kwiheba. Inzara n'inyota icyifuzo cye ni ukubona umugabo akubaka. Famille baba mu bupangayi, inzara n'inyota baba bafite niyo kubona inzu bakava mu bukode. Murumva ko abantu bafite inzara n'inyota zitandukanye cyane. Abantu bafite inzara n'inyota z'ibintu bitandukanye. Buri muntu wese afite ikintu gihangayikishije umutima w'icyo twakwita fardon, ikimubereye umutwaro ashyira imbere kuruta ibindi. Yesu rero ajya kuvuga ku bijyanye n'inzara n'inyota, ntabwo yigeze aganisha kuri ibyo bintu twebwe turaramo tukirirwamo ijoro n'amanywa akaba ari byo twifuza, kuko yabonaga ko ari byo bihangayikishije imitima y'abantu, ari byo bituraza ijoro. Kandi ibyo ni umuntu uno mubiri twambaye urabidusaba iteka ryose. Ariko na gatonyanga gato cyane ku Mana kugira ngo
ubihabwe, kuko n'abadasenga n'abatizera barabitunze, barabifite, badasenga, batiyiriza, badatanga ibyacumi, badatanga amaturo, batari mu by'Imana, batari mu mategeko, batari mu rusengero, ariko nibo bahirwe, nibo bakiri. Uwo mugabane w'ibifatika bararikiye inzara n'inyota barabihabwa, kuko ivubira imvura ababi n'abeza, ikagushiriza, ikamurikira izuba ababi n'abeza. Yesu rero ajya kuvuga ku bijyanye n'inzara n'inyota, yavuze neza, arabisobanura, agaragaza ikiri important. Inzara n'inyota yaba ifite umumaro. Reka duhere gatoya muri Matayo igice cya 6 umurongo wa 24. Ntawe ukeza abami babiri, kuko yakwanga umwe agakunda undi, cyangwa yaguma kuri umwe agasuzugura undi. Ntimubasha gukorera Imana n'ubutunzi. Inzara n'inyota by'ubutunzi bitandukanye n'inzara n'inyota byo gushaka mu maso y'Imana. 25. Nicyo gitumye mbabwira nti ntimukiganyira ngo mutekereze ubugingo muti tuzarya iki. Urumva ya nzara n'inyota abantu bagira ni y'ibyo kuzarya, kuko Yesu yarazi ko 99% abantu bari munsi y'izuba ibyifuzo byabo ni bazarya iki. Niyo maganya aba mu bitekerezo byabo, niyo ntambara dufite. Cyangwa muti tuzanywa iki. Ntimwiganyire ngo mutekereze iby'umubiri wanyu ngo tuzambara iki. Mbese ubugingo ntiburuta ibyo kurya umubiri? Nturuta imyambaro? Nimurebe ibiguruka mu kirere, ntibibiba, ntibisarura, ntibihunika n'ibigega mu bigega, kandi so wo mu ijuru arabigaburira. Nabyo mwebwe se ntimubiruta cyane? Ninde muri mwe wiganyira wabasha kwiyunguraho umukono umwe? None ko ikibaganyisha imyambaro ni iki? Mutekereza uburabyo ku gasozi uko bumera, ntibugira umurimo, ntibuhora, ntibuboha imyenda. Kandi ndababwira yuko Salomo mu bwiza bwe bwose atarimbaga nk'akarabyo kamwe ko muri ubu. Ariko Imana ubwo yambika ubwatsi bwo mu gasozi ityo buriho, none ejo bukajugunywa mu muriro, izarushaho kubambika mwabafite kwizera gukemwe. Yesu araganishije, arerekana ko abantu turi mu mubiri dufite kwizera guke kandi twiganyira iby'umubiri ukeneye. Umviriza rero Yesu ajya kurangiza neza, aravuga ati nuko ntimukiganyire tuzarya iki, cyangwa ngo tuzanywa iki, cyangwa ngo tuzambara iki, kuko ibyo byose abapagani babishaka, kandi so wo mu ijuru azi ko mubikwiriye byose. Ahubwo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. Aka ni akanwa k'Imana kabivuze, ni Kristo bivuze. We yerekanye ikiri important, yerekanye icy'ingenzi, yerekanye igifite urufatiro, kubanza gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Ukwizera naho kubakiye, kandi ikidutera ubwoba ni ukubona ibyo turya n'ibyo tunywa n'ubuzima bwa buri munsi. Kandi nabyo tubibonye ntago tunyurwa, kuko turi muri kamere muntu, tutarinjira muri kamere ya Kristo iduha kunyurwa. Abantu bari i Buraya ntibiganyira ibyo kurya, ntibiganyira ibyo kunywa, byose barabyujuje, ariko ntibanyurwa. Barahari benshi batanyurwa, bafite andi marari, nkaho bari mu ma competition yo kugira ngo berekane ko basumbana. Umwe yarenze abandi mu mafaranga, yarenze abandi mu bukire, yarenze abandi mu mamodoka, yarenze abandi mu mazu, yarenze abandi mu myambarire. Kuko niyo nzara n'inyota afite, ni competition z'iby'umubiri urarikiye. Ibyo rero ntibishobora guhesha ubirimo ubugingo, ntibishobora guhesha ubirimo ubwami bw'Imana. Hari abantu muri Bibiliya bagize inzara n'inyota. Yesu arabatugaragariza Mariya na Marita. Umwe ashishikajwe no kuzimanira Yesu,
ariko undi afite inzara n'inyota byo kumva amagambo ari buve muri Kristo Yesu kuko ariyo afite ubugingo. Umwe ariye umuhara ati bwira mugenzi wanjye azamfashe, aramubwira ati wikwiganyira kuko yahisemo umugabane mwiza. Umugabane yari yahisemo nayo nukumva amagambo yavaga muri Kristo atanga ubugingo. Ngiyi inzara n'inyota umwuka w'Imana ari yamaze kurema mu mutima w'umwe muri abo bagore. Undi ari gushugurika iby'umubiri ariko undi warashaka shuguriza iby'umwuka, kubanza kumva ibimwesha ubugingo. Yesu aramushima. Undi muntu waje kuremwamo inzara n'inyota n'uwitwa Zakayo. Zakayo we yuriraga n'ibiti kugira ngo akunde abone uwo mugabo witwaga Yesu yumvaga bavuga mu Nyanazareti. Siwe wabonye Zakayo, Yesu aza kurara iwe amubwira ati uno munsi ndarari wawe. Zakayo arishima yuzura umwe. Niyo nzara n'inyota yari afite. Hari n'abandi benshi bagiye bakira Yesu mu mago yabo bamufitiye inzara n'inyota byo kumwumva. Nubona udafite inzara n'inyota by'ubutumwa bwiza ngo wumve ibya Kristo, jya umenya kuri mu manga y'urupfu, urakakaye, urumye, ubugingo bukuri kure, uri mu mwiza, uri mu mwijima, ugoswe n'imbaraga z'abadayimoni, ugoswe n'urupfu, kuko nta nzara n'inyota by'ubwami bw'Imana biratugatuga muri wowe. Haratugatuga iby'umubiri, ndetse hari n'igihe wumva iby'Imana udashaka kubyumva. Ni ukuvuga ngo wihinduye umwanzi w'Imana, wihinduye umwanzi wa Kristo. Buriya n'abanyamadini benshi, abantu benshi bari muri ama eglise n'abanzi ba Kristo. N'abanzi ba Kristo gute? Kuko ntibashaka kumva ukuri kw'ibya Kristo, ahubwo barashaka kumva bya binyoma bahinduyemo kuri babigisha. Nibyo bafitiye inzara n'inyota. Ni ukuvuga bafite inzara n'inyota byo kumva amagambo ya Yesu wundi, Yesu w'ikinyoma, Yesu w'ikiwani, Yesu udahindura ubugingo, Yesu udatanga imibereho y'ubumana mu muntu. Hari abandi bafite inzara n'inyota z'ibyo bararikiye. Reka turebe mu byanditswe. Nitureba mu byanditswe turaza kubonamo impumyi Bartimayo. Suko yari afite inyota n'inzara by'agakiza. Icyo yashakaga nuko uwo mwami uri gutambuka yamuhumura amaso y'umubiri gusa akabona. Hari baba bembe 10. Icyo bamushakagaho Kristo kwari kugira ngo inzara n'inyota bari bafite nuko yabakiza imibembe. Hari abarwayi benshi bari barwaye, ibimuga byinshi byari byaramugaye, abari bafite abadayimoni. Icyo bifuzaga nuko izo ndwara zabo zakira n'abadayimoni bakabavamo, ariko ntabwo bari bafite inzara n'inyota by'iki by'ubwami. Ni nako abantu benshi tumeze, dushakira Imana kugira ngo dukemurire ibibazo by'umubiri n'indwara n'uburemere, ariko tudashaka ko iduhindurira ubuzima ngo iduturemo tugendane nayo, kuko kamere yacu n'umwanzi w'ubushake bw'Imana. Aho niyo ikibazo rero kiri. Yesu ahaza abantu imigati n'amafi, agiye kureba abona isinzi ry'abantu rimuri inyuma rije kumwimika ngo rimugire umwami. Basasa ibisandasanda n'ibiki byose bamwiruka nk'aho ari benshi. Bamaze kurya bahaze baravuga ati niwe twabwiwe koko uyu niwe mwami, kuko abahaye imigati n'amafi. Aravuga ati ntimugakorere ibyo kurya bishira, ahubwo mukorere ibyo kurya umwana w'umuntu azabaha, nibyo bibahesha ubugingo buhoraho. Rero inzara n'inyota byo gukiranuka umwami Yesu abasha kubirema muri wowe, akagutera uwo mutima. Niyo mpamvu Paulo avuga ngo niyo ibatera kuyikunda, ni nayo ibatera gukora ibyo yishimira. Numva ko byose bituruka kuri yo. Nubonera udafite inzara n'inyota by'ubwami ngo buguturemo no kugira ngo urekure ibyo wagundiriye, urekure ibyo wafatiriye, urekure ibiri mu ntekerezo zawe bidatunganye, maze uhabwe bisha biguhesha ubugingo. Ujye umenya ko iyo nzara n'inyota utayifite, uba ufite inzara n'inyota z'ubundi bwoko, uba ufite inzara n'inyota z'ibindi bintu, uba ufite inzara n'inyota z'iby'isi n'ibiri mu isi. Kandi ibyo ngo niko abapagani babishaka. Urumva ko ntaho ubutaniye n'abapagani. Kandi umuntu wamaze gusogongera ku nzara n'inyota by'ubwami bwa Kristo anyurwa n'uko ameze.
ibyo afite ababona ko bimuhagije kandi bimunyuze. Ariko umuntu utarasogongera ubwami bw'Imana ntanyurwa, ahora mu mururumba n'irari. Niyo mpamvu ibintu iyo utangiye kujya mu rwego rw'igihombo bigenda bigushiraho, utangira kugenda ufite ubwoba n'umutima ukakuvamo. Iyo igihombo kigiye kuza ubona ubukene buri kugusatira, umutima ukuvamo. Kubera iki? Kuko ubitanga utamufite, kuko ugucira inzira utamutumbiriye, kuko udasobanukiwe n'impamvu yabyo. Niyo mpamvu rero tunyuzwa mu bihe bitandukanye kandi bikomeye, kugira ngo bitwigishe guha umwami icyubahiro cyiwe muri twebwe. Imana irirahira iravuga ngo cyubahiro cyanjye sinzagiha umwana w'umuntu. Hari igihe ufata icyubahiro cyakabaye cy'Imana ukagiha abantu wiringiye, ukagiha bene wanyu, ukagiha abanyapolitike, ukagiha abategetsi, ukagiha abanyedini, ukabazamura rimwe bakaguhinduka, bakagukubita hasi. Ukahita umenya rero ko icyubahiro sibo bari bagikwiye. Cyari gikwiye Kristo. Cyari gikwiye uwabambwa akazuka. Ariko umuntu wa kamere nta cyubahiro yakagombye guhabwa, ahubwo twese tubereyeho guha uwo mwami icyubahiro. Icyubahiro kukimuha si amashyi, icyubahiro kukimuha si kuririmba, icyubahiro kukimuha si y'amagambo tuvuga mu madini ya dimanche turi mu materaniro. Icyubahiro ni uko wowe uhinduka ubuturo bwe, akaguturamo, akaba ari ukuyobora, akaba ari ugutegeka, kugira ngo bimuheshe icyubahiro mu mirimo ye azakorera muri wowe, azakorera muri njyewe. Yesu ati hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Matayo 5 umurongo wa 6, hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko ari bo bazahazwa. Nimba atari yo nzara n'inyota ufite yo gukiranuka, uzahazwa ute? Ufite inzara n'inyota z'ibindi bintu, z'iby'isi, z'ibyo urarikiye, z'ibyo kamere irarikiye. None se uzahazwa gute? Uzahabwa ibishira, kuko nibyo ufite inzara n'inyota. Nibishira none se uzifuza kandi, uzifuza ibindi, uzabikuraho nimba igihe cyabyo garanti yabyo kugushiraho bigushizeho. Rero ikiri important, igifite agaciro, igifite imbaraga ni inzara n'inyota byo gukiranuka. Kuko iyo uhagijwe mu mwuka n'umubiri nawo uranyurwa, nawe urahabwa uwo mugisha. Narababwiye mu audio ndababwira ni igishishikaje Imana nuko dutunganywa ku muntu w'imbere kugira ngo ategeke uw'inyuma. Ariko ikibazo ubuzima abantu turimo, umuntu w'inyuma ni utegeka uw'imbere mu buryo bw'umwuka. Iki cyanditswe dukunze kukibabwira mu gitabo cy'Abanyefeso. Abanyefeso igice cya 4. Uyu mwanditsi abivuga neza. Gatuharebe Abanyefeso, gaturebe nangara ari Filipi. Namunge gato turebe iki cyanditswe. Nuko atubwira, mufate Bibiliya zanyu. Iyo turi kwiga gutya Bible, ni byiza ko muba muri hafi ya Bibiliya zanyu tukagendana mu byanditswe, kugira ngo ufata agenda ugende umedita, atari ukumva predication gusa kandi utamedita ngo ibyanditswe ngire nawe ubisesengura ubashe kurushaho gusobanukirwa.
uyu mwanditsi w'Abefeso igice cya 4 umurongo wa 20 aragira ati ariko mwebweho ntimwize Kristo mutyo nimba mwaramwumvise mukigishirizwa muri we ibihura n'ukuri ko muri Yesu. Hari ukuri ko muri Yesu, hari no kuri ko mu bantu, hari no kuri ko mu bisi, hari no kuri ko abanyedini, ariko hari ukuri ko muri Yesu. Aba banyefeso bari baramwigishijwe rero ukundi binyuranije n'ibyo bari bamenyereye, bibabwiriza iby'ingeso zanyu za kera ko mukwiriye kwiyambura umuntu wa kera uheneberezwa no kwifuza gushukana, umuntu wa kamere udutera kwifuza gushukana, ahubwo mugahinduka bashya mu mwuka w'ubwenge bwanyu, mukambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka no kwera bizanywe n'ukuri nk'uko Imana yabishatse. Bene data, ndangiza uzasuzuma inzara n'inyota igukoreramo iyo ariyo. Nimba wumva udafite inzara n'inyota by'ubwami bw'Imana ngo burusheho kwaguka muri wowe, jya ku mavi, erekeza amaso mu ijuru, saba Kristo akurememo iyo nzara n'inyota. Niyo hari protection mu byo mwuka, kandi naho harimo uburinzi, protection mu byo mubiri, naho ibanga riri. So rero inzara n'inyota nicyo Kristo ari bukorere muri wowe. Ntabwo inzara n'inyota ari kujya muri eglise ukumva ubutumwa bwiza ugataha umwaka ugashira ndukaza. Ntabwo inzara n'inyota ari kujya mu makesha buri munsi, si ukuririmba muri korali, si ugutanga ibya 10 n'amaturo, oya, si ugukubura urusengero, si ukubaka urusengero. Ni ikintu Kristo ari bukorere muri wowe, kigahindura, kigatransforma ubuzima bwawe, maze hakabaho amahinduka. Abantu benshi ngo biranditswe, ariko ibyo byanditswe ntacyo birakora mu bugingo bwawe. Nubwo witugatuga ngo ugire icyo bikoraho bikurikize, ntibishoboka. Ni inzara n'inyota igutera gusaba ko Kristo yaza akagira icyo akorera mu bugingo bwawe, agahindura imyumvire, akagukuramo wa muntu wa kera wifuza utwarwa no gushukana, akaguha umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka. So umwami Yesu Kristo abaho umugisha rero. Yari mwene data Laurent Bahati wabagezaga ubutumwa bwiza mubugezwaho na Back to the Bible muri Hollande. Nuko kugira neza kw'Imana kubane namwe.